Iyi ni imwe mu ndirimbo z'umuhanzi Jean Christophe Matata yifashishijemo iyi mvugo. Ibi byatumye iyi mvugo yamamara hirya no hino mu gihugu ndetse itangira gukoreshwa na benshi. Nyagasambu kuri ubu ni mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana. Hitimana Elias ni umusaza uri mu kigero cy'imyaka 60. Atuye mu kagari ka Nyagasambu mu murenge wa Fumbwe. Kuva mu mwaka w'1959 ni naho yavukiye. Aratubwira amateka yaho. Akagasozi ka Nyagasambu rero kabayeho ari agasozi keza gakunzwe gafite inka nyinshi cyane. Kabayeho gafite inka nyinshi. Hari hatuye n'abahima hari haruguru rero hari hose bakamanura bakageza ipfingi abandi bose bari batuye hano. Tuganira n'uyu musaza wanabaye umuyobozi muri aka gace, yatangiye atubwira ubundi uko iri soko ryamamaye hirya no hino mu gihugu ryatangiye. Isoko ritangira ryatangijwe n'umusaza witwa yari burugumisitiri witwa Hakiza arisabwe n'umugabo witwa Noheri, hanyuma baza kuza kurihashyira bigomba kuba ryaragiye muri 20 bwa mbere rwose rishobora kuba ari muri 60 n'umunani. Hitimana Elias avuga ko kuva iri soko ryatangira ngo ryabagamo ibyo kurya byinshi kandi ngo n'ubu ni nako bimeze. Tumubajije aho imvugo n'inyagasambu rirarema yaba yaraturutse, Hitimana Elias yatubwiye ko rifite inkomoko ku ndirimbo ya Jean Christophe Matata ngo wanageze muri aka gace akamwibonera n'amaso ye. Imvugo yaturutse kuri Matata aje mu muganda mu buryo bwo gutera igiti kwifatanya n'abaturage inanga n'abadepite bari baje na minisitiri. Noneho rero aje isoko bataraga igiti byarangira bakarima gukora n'isoko isoko ryari ryaremye rero uwo munsi hari ku wa gatandatu. Byatumye rero bavayo ubwo ngubwo bahageze bigurira ibintu niko kugenda bicuranga avuga ngo ni Nyagasambu nzarya bike ni Nyagasambu rira. Ariko baramubonye ubunyakora ibyo bavugaga Matata nkuriya ni umuhanzi yavuga minisitiri runaka cyangwa se bintu. Uyu muganda Jean Christophe Matata yitabiriye ngo niwo wabaye imbarutso yo kwamamara kw'iyi mvugo. Abatuye muri aka gace nabo ngo baje kumenya iby'iyi mvugo nyuma yo kuyumva muri iyi ndirimbo. Kuba iri soko ngo riremwa cyane n'abanyakigali bahazindukira kenshi barangura ibiribwa bajyana i Kigali nabyo biha agaciro iyi mvugo ngo kuko na n'ubu bakihahira ari benshi ngo kuko biba bihendutse cyane. Cyane ubwo niho bahaha baraha pe baraha rwose mu gitondo sa 12 baba ririmo rirema kare sa 2 nta munyakigali buhari kenshi baba bagiye bajyanye ibintu kugira ngo nabo bacuruze. Jean Christophe Matata bivugwa ko ari we watumye iyi mvugo yamamara ni icyamamare mu muziki mu karere k'ibiyaga bigari, akaba yarandikaga indirimbo agacuranga kandi akaririmba. Yaririmbaga mu Kirundi, Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili. Yavutse tariki ya 20 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1960 avukira i Bujumbura mu Burundi nk'uko bigaragara ku rubuga rwa Wikipedia. Akaba yaritabye Imana tariki ya 3 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2011 afite imyaka 50. Ngiyi inkomoko y'imvugo yamenyekanye cyane ni Nyagasambu rirarema. Ariko nawe ubaye hari andi makuru arenzeho wamenya wadufasha kuyatugezaho natwe tukayageza ku bandi.